Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Bwana Gasana Steven ku murongo wa telefone avuga ko ibikorwa remezo byamaze kubakwa, akavuga ko akarere kari muri gahunda yo kongera abaganga kugira ngo abajya gushaka serivisi z'ubuvuzi kuri iri vuriro ry'ibanze ryongerewe ubushobozi rya Gakagati biborohere kandi serivisi bakenera bazibone hafi. Ubusanzwe iriya ni poste de santé ya yindi yo ku rwego rw'akagari, ivuriro ry'ibanze, ariko twayongereye ubushobozi tuyiha ibikorwa remezo byinshi uko mwabibonye. Biriya bikorwa remezo rero biratuma hazashobora gutangirwa serivisi nyinshi. Hari abaganga bakoreraga kuri centre de santé ya Bugaragara, centre de santé ya Bugaragara ikagira abo yohereza gukorera kuri poste de santé ya Gakagati, ariko ubu gahunda turimo nuko dushaka abajya kuhakorera gukoresha iriya poste de santé ya Gakagati mu minsi iri imbere, bizatuma bashobora kubona abaganga ku buryo buhoraho nk'uko twavugaga, benshi barenza bari bahari kubera ko nyine ubu twari tukigabanya ababugaragara, bamwe bakorera Bugaragara abandi bakajya Gakagati. Ubwo rero mu minsi iri imbere hamwe hazaba hafite abaho, ababugaragara bafite ababo, Gakagati bafite ababo, bitume bashobora kubona serivisi nyinshi nyine zikwiriye kuba zihari, kuko mu by'ukuri ibikorwa remezo bikenewe by'inyubako twarabihashyize. Mwabonye ko muri iyi minsi tumaze kuhacukura nayikondo, kano ifite sola itanga amazi ahagije, twahashyize ibigega by'amazi ku ivuriro, twahubatse maternité, ariko n'inyubako zisanzwe zihari muri kuri twarazivuguruye.